mbaye ikaze kuri Mukiri TV. Uyu munsi reka turebere hamwe experience y'umwe mu bakiriya twakoreye atwereka ko imashini twamugurishije imeze neza kandi yaturaze amagi ku kigero cyo hejuru cyane. Nabahaye ikaze. Yeritwa Mr Sam. Uyu ni umwe mu bakiriya twakoreye. Aya mafoto ubona, izi nkoko ubona zirimo kuvuka muri iyi mashini, ibi byose urimo urabona ni amafoto twohererejwe n'umukiriya duherutse gukorera imashini mu minsi mike ishize, akaba tubwira ko imashini yaturaze neza cyane. Ni ubuhamya bwiza, ni experience nziza ku muntu wese ukeneye imashini akwiriye kuza kureberaho, bityo nawe akaza abizi neza ko imashini tumugurishije izakora kandi igatanga umusaruro mu gihe azayikoresha neza agakurikiza inama tuzagenda tumubwira. Aya mafoto rero mugenda mubona, akavideo, izi ni inkoko uyu muturage yavukishije neza cyane. Ni umukiriya mwiza twakoreye mu minsi mike ishize, nyine bwo yifuje kudusangiza ku mafoto atubwira ko nyine ibintu bye byagenze neza. Natwe turavuga tuti reka tubyereke n'abandi wenda baba bagishidikanya kuba bagura iyi mashini kandi nabo bakeneye kuba bakiteza imbere mu bworozi bw'inkoko. Ngo mbibasangize nyine namwe mubone ko ibintu bimeze neza. Niba wari ufite gahunda utugane nabo tugukorere imashini nziza, bityo nawe witeze imbere. Yes, ni ibintu byiza cyane, experience nziza. Aya mafoto urabona ko uyu muntu yavukishije inkoko nziza. Ni inkoko nziza zavutse neza ku kigero kirenga 95%. Urumva ko zavutse neza. Afite inkoko nziza cyane kabisa. Nyuma y'iminsi 21 gusa aravukishije, ubwo igisigaye ni ukuzikingira ndetse akazitaho mu buryo busanzwe nyine bwa demarage, ubundi inkoko ze zigakura neza cyane. Yes, nawe ukwiriye kumwigiraho rero. Uyu ni umuntu twagurishije imashini, twamukoreye imashini ya automatique y'amagi 120 igura ibihumbi 200 gusa. Urumva ni imashini itari nini, ni akamashini gato ariko kagufasha kugira experience muri ibi bintu ku buryo ubutaha ushobora kuza ukagura imashini ituraga amagi menshi cyane. Rero yahereye ku mashini y'amagi 120 igura ibihumbi 200 ya automatique, niyo imaze kumuvukishiriza izi nkoko nziza ubona kuri aya mafoto zimeze neza cyane kabisa. Ubwo ntabwo rero niba ufite gahunda, wari ufite uyu mushinga mu mutwe wawe, iyi ni experience nziza. Experience nziza, urabona ko yavukishije inkoko neza cyane. Hari n'abandi dukorera ariko bakaba batifuza ko ibintu byabo wenda bataduhaye amafoto, ni urugero. Ariko nyine mu gihe umuntu adusangije ku mafoto yuko ibintu bye bimeze, ni ngombwa ko namwe tuyabasangiza n'abandi bantu bose bakishidikanya cyangwa se bagifite uyu mushinga mu bitekerezo, kugira ngo nabo bagire umuhate wo kuba batugana tukabakorera imashini nziza, ubundi nabo bakiteza imbere. Utazatungurwa no kubona inkoko z'umunsi uri kuzigurishwa n'umuntu w'umuturanyi wawe utazi ko yifitiye imashini. Yes, aho iterambere riri kugana nyine, ibintu byo kujya kugura inkoko ku maturagiro, ibyo ni ibintu biri kugenda bisigara inyuma cyane, kuko abantu bari kwivukishiriza inkoko neza cyane. Ukazivukisha, ukazikingira, ukazikuza, zigakura neza nta kindi kibazo zihuye nacyo, kuko iyo zimaze kuvuka ukazikingira, ubwo ziba zujuje ubuziranenge ku rwego mpuzamahanga. Nta kibazo kindi zahura nacyo mu gihe wazivukisha mu mashini yawe twagukoreye, warangiza ukazikingira inkingo zitandukanye, nk'urukingo zifata ku munsi zikivuka, uwo zifata ku munsi wa 7, ku munsi wa 21. Hari indwara nyine bagenda bakingira, izo bita Gumboro disease, Marek disease. Izo ni zimwe mu ndwara nyine bakunze gukingira. Ubundi iyo umaze kuzikingira ziba zujuje ubuziranenge ku rwego mpuzamahanga, nta kindi kibazo zahura nacyo. Uyu rero reka tumushimire cyane kuko yabikurikije. Yaguze imashini, turamusobanurira neza uko ikoreshwa, arabikurikiza neza, none dore umusaruro yawubonye. Urabona ko afite inkoko nziza kabisa, zimeze neza cyane. Nawe rero niba ushaka gutangira uyu mushinga, nta kindi wakora, wahita unyandikira kuri WhatsApp umaze gushima imashini runaka. Nimero yacu ni 0788 98 31 68 0788 98 31 68. Ukeneye imashini ituraga amagi, ibe iya automatique cyangwa se iya manuel.
yes, wishidikanya rero umushinga umeze neza, hari n'abandi benshi twagiye dukorera ibintu byabo bikagenda neza. Ubwo nawe rero niba ufite gahunda, iyo nimero nk'uko maze kuyabwira wanyandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukampamagara. Mu gihe utambona kuri call ushobora guhita unyandikira kuri WhatsApp, ubundi ibintu tukaza kubivuganaho neza cyane, nawe ukaza kuvukisha inkoko nk'abandi bose. Izi mashini rero nagiye mbasobanurira ibiciro byazo bigiye bitandukanye. Ni ukuvuga ngo niba ufite gahunda, imashini ya automatique ituraga amagi 50 igura ibihumbi 150 gusa. Iy'amagi 120 ikagura ibihumbi 200. Iy'amagi 150 ya automatique ikagura ibihumbi 230. Iy'amagi 200 ya automatique ikagura ibihumbi 270. Iy'amagi 300 ya automatique ikagura ibihumbi 430. Iy'amagi 400 ya automatique ikagura ibihumbi 520. Iy'amagi 500 ya automatique ikagura ibihumbi 600. Iy'amagi 600 ya automatique ikagura ibihumbi 650. Iy'amagi 700 ya automatique ikagura ibihumbi 730. Iy'amagi 800 ya automatique ikagura ibihumbi 760. Iy'amagi 900 ya automatique ikagura ibihumbi 830. Iy'amagi 1080 ikagura miliyoni iyo ari iya automatique. Ibi ni ibiciro rero by'imashini dukora zaba iza automatique. Reka turebe n'ibiciro bya manuel. Ibiciro bya manuel, iy'amagi 60 igura ibihumbi 100. Iy'amagi 100 ikagura ibihumbi 150. Iy'amagi 150 ikagura ibihumbi 180. Iy'amagi 200 ikagura ibihumbi 230. Iy'amagi 300 ikagura ibihumbi 270. Iy'amagi 400 ikagura ibihumbi 300. Iy'amagi 500 ikagura ibihumbi 350. Iy'amagi 600 ikagura ibihumbi 400. Iy'amagi 700 ikagura ibihumbi 430. Iy'amagi 800 ikagura ibihumbi 470. Iy'amagi 900 ikagura ibihumbi 500. Iy'amagi 1000 ikagura ibihumbi 550. Ibi ni ibiciro by'imashini za manuel. Hanyuma rero kubambaza ngo manuel na automatique bitandukaniye imashini ya manuel nuko yo udahindura amagi, nako uhindura amagi. Imashini ya manuel iri manuel, igihe cyo guhindura amagi yo kigeze wowe uraza ukayahindura. Mu gihe imashini ya automatique iyo dushyiramo imashini ihindura amatray ikabasha guhindura amagi, wowe utaje guhindura amagi. Iryo niryo tandukaniro riri hagati y'imashini za automatique n'iza manuel. Yes, automatique na manuel. Iya manuel ushobora gushaka umwanya 2 cyangwa 3 ku munsi ukaza ugahindura amagi. Ntabwo ugomba kujya munsi ya 2 ku munsi, ukaza ugahindura amagi. Ikindi gihe cyagera ukongera ukaza ukayahindura, nyine ugomba kuba uhari. Iyo ni imashini ya manuel. Iya automatique dushyiramo akamoteri, ubundi ako kamoteri kakajya gahindura amatray. Wowe icyo ukora ni ukuza ukagenzura ukareba niba ibintu wasetinze iby'ubushyuhe warabigenzuye neza, ibintu bijyanye no kongeramo amazi akoreshwa na humidifier. Ibyo byose ni ibintu uba ugomba kugenzura ku mashini za automatique, ariko ho ntabwo uhindura amagi. Iryo niryo tandukaniro riri hagati y'izi mashini za automatique n'iza manuel. Yes, ibiciro byose rero maze kubabwira, mumaze kureba amafoto y'umukiriya twakureye ibintu bye bimeze neza. Hari n'abandi benshi twakureye, ariko nyine dufasha urugero uyu nguyu kugira ngo ntubishidikanyaho wese abone ko ibintu bimeze neza, nawe azi tumukorera imashini imeze neza cyane, nawe atangire kujya avukisha inkoko nk'abandi bose. Ibintu byo kujya kugura inkoko bagwahenda, ibyo byose ni ibintu biri kugenda birangira muri iyi si y'ikoranabuhanga, aho abantu benshi bari kugenda bivukishiriza inkoko zabo neza cyane.